Yego, nanone mbahaye ikaze mu nkuru n'ibiganiro byacu mwese mukunda Mamanana Official, The Blessed TV 7 ndetse n'andi macano yose agiye atandukanye mudukurikiranaho. Imana ibaha umugisha, amafu amafufu n'amafaranga bibafubike. Njyewe nitwa City Hunter, ndi kumwe na Mamanana Official. Muramubona Mamanana, noneho umeze neza. City Hunter, ntukantere isoni, meze neza se birenze uko nsanzwe meze, ariko byose ni ukubera Imana. Haracyari ibyiringiro nuko. Yego, ko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka. Uzi ko cyanditswe ngo birashoboka ko umuntu yarararira, ariko ntiwigeze urira. Hafe hafe. Nuko uko tuguheruka, reba reba amadolari yatangiye. Impundu zaravuze noneho. Winteza abantu nta madolari ndabona City Hunter. Ntayo ntayo. Abantu bavuga ko wakize rero oya, bagira ngo bantere amabuye. Ntayo bagutera. Umeze gutese mama nana? Ndashima Imana. Yego. Meze neza, ntacyo nshinja umwami wanjye. Nahoze ntekereza mu gitondo ku mirimo n'ibitangaza Imana igikora. Numva nongeye kuyikubitira amasare, ndavuga ngo Mana warakoze. Nanjye Imana njyewe nanjye muranyishimira. Nukuri. No kugerega no kuryama tukaramuka turi bazima. Icyo cyonyine nicyo guhera Imana icyubahiro. Ikintu gikomeye cyane. Cyane cyane cyane. Kuko nta kiguzi twatanze kuba twebwe turiho. Abo tungana barapfuye, abandi bari mu bitaro, abandi barimo bariyahura. Tuba turi bazima. Mana aho biri mu ijuru do. Kuriye amasare. Tugukuriye amasare. Bati bamwe bari kwiyahura, ariko nanone ndagira ngo duheranga kandi Imana iri kumwe natwe mu kiganiro. Ababyeyi barashinjwa kuranga no kutarera. Akaba cyo cyaterera umuntu kwiyahura se? None tubiva mu mizi. Ngo kutaganiriza abana. Je numva nkahamanya nabo. Ubwo uko numvise amakuru uriya muntu wiyahuye, yiyahuye kubera umukobwa. Nose bihurira he n'ababyeyi? Ni umukobwa se cyangwa n'umukobwa wamwanze? Umukobwa ngo yamwanze ngo arimanika. Se bihurira hehe se nabo no kutarera kw'ababyeyi? Umva nyine nkubwire. Ababyeyi muri ino minsi ararihirira umwana ahantu heza bitewe n'amafaranga yagezeho, cyangwa akabifata nka success, kabati ni ubutsinzi nagezeho kuba narabyaye, agaheruka igise, agaheruka atera inda umuntu, agaheruka igise kimurya umwana yakegera imbere agahita avuga ati nawe uziyobore. Kabati rero ababyeyi impamvu bataganiriza abana babo niyo mpamvu ituma bakura bamwe bakora amakosa amwe n'amwe. Kujyana umwana wawe Riviera High School, ko nanone ni wibuke basi kuzajya umujyana mu biganiro nk'umuryango ngo umuganire, no kwicara ngo umuganirize. Nibyo navuze mu kiganiro nakoze ubushize. Gukira ni kimwe, kugira ubutunzi ni kimwe, kugira firigo zuzuye ibyo kurya byuzuye ibyo kunywa ni ikindi, ariko uburere bw'abana nta buhari. Umubyeyi arajya Dubai akamara y'icyumweru, ubwo ni umugore, umugabo nawe akaba agiye mu Bushinwa akamara y'ukwezi, umwana yaramusize, yamusiganye n'abakozi, yamusiganye na anti, yamusiganye na anko, ntazi ibijya mbere, ntazi uburere bw'umwana. Naho aviriye iyo ngiyo za Dubai za Bushinwa, akaza ajya kudeduana ibintu bye, ajya mu kazi, nta kwicaza umwana ngo amuganize ati se mwana wanjye mu cyumweru maze nahari, mu kwezi maze nahari, mwasigaye mute, mwabyagenze bite, Imana yabanye namwe se? Reka da. Ni ukubona umwana ari aho avuye kwiga iyo za Riviera nyine, avuye kwiga mu mashuri yahenze, imodoka iramudepoje, ariko ntazi kumubaza ese mu buzima busanzwe ubaye ute mwana wanjye? Nkababwira ababyeyi badukurikiye, kugira amafaranga ni kimwe, no kugira uburere bwiza ni ikindi. Nitwegera abana tubaho uburere bwiza. Uzi ko hari umubyeyi w'umukene, yego, umwana we yiga muri primaire ya leta cyangwa muri segonderi, ariko afite uburere bwiza kurenza wa wundi ufite amafaranga. Ndabyumva. Yego. Ubwo rero n'igihe n'uwo muntu wiyahura atiyahura atabuze amafaranga, yabuze umuganiriza, yabuze ibitekerezo, umuha ubwenge, yabuze umuganiriza, afite ibintu byinshi birwanira muri we, ariko kubera ko ntawe afite abibwira, akumva kwifatira icyemezo muri we niko kumunyuze. Kuko sinumva neza umuntu ujya gufata umwanzuro wo kwiyahura ko aba yabuze hirya, yabuze ahantu hose, yari aba yabuze umujyanama. Kandi ikindi City Hunter nakunze kuvuga kenshi, gusenga ni ubuzima. Nubwo dusenga tugahura n'ubundi bikanga, tugahura n'ibibazo. Naje gusanga abanyamasengesho nabo bahura n'ibibazo cyane, ariko ntacyo tuba dufite bya byiringiro, dufite kwizera ko mu ijoro hari Imana. Amina. Dufite kwizera yuko nubwo bimeze gutyo ejo buzacya. Yego. Uyu munsi burije, ariko ejo buzacya. Ndashonje uyu munsi, ariko ejo Imana izangirira neza. Uyu munsi nabuze amafaranga yo kwishyura inzu, ariko nizeye ntashidikanya ko ejo Imana izampa n'iyanjye. Kwa kwizera yo guhora mvuga ko mu ijoro hari Imana, niko kundinda gutekereza kwiyahura, niko kundinda gutekereza ku miryango yanyanze, niko kundinda gutekereza ku bavandimwe banyanze, niko kundinda gutekereza ku nshuti n'imiryango batanyitayeho. Kuko ntumbira mu ijoro nkavuga ngo mu ijoro hari Imana. Mu ijoro hari Imana. Niho yandirimbo ivuga ngo mu ijoro imbere y'Imana mfite umuntu mvugira. Igitabo cya kabiri kikatubwira ngo Satani yanyibukije gukiranirwa kwanyu, ngo ashaka kunyebesha, ngo ariko ngatumbira mu ijoro. Haleluya. Ngo nkareba umukiza wanjye wabikuyeho rwose. Amen. Ubwo rero umuntu yatangiye kwiheba, akumva ijwi rya Satani rimubwira ngo ariko buriya wabikemura nuko wajya kwa Makuza ukimanika. Wasenze rero n'iryo jwi rya Satani rije, iry'Imana ritariza akavuga ngo humura ndi kumwe nawe mwana wanjye, ntiwigirire nabi, wati sinzapfa nzarama. Yego. Abandi babyeyi rero ndagira ngo duhere aho ngaho uburyo ibintu bitangira. Abandi babyeyi bamwe na bamwe bakabarega igitsure gikabije ku bana babo. Nanjye nari ntuye mu rugo rw'abakire, hari umukobwa bari bafite umwana w'umukobwa ugeze mu gihe cya adolescence. Yego. Ufite ikintu cya murusikore. Yego. Murufuru. Najyaga muryaho nk'agahumbi nyine, nkamukingira ikibaba, nkamukingurira, agahindura imyenda, nkanamutiza anahindurira imyenda. Ubwo yabaga avuye nawe umushyigikiye, abaga ndi muyede cyari kera kumva. Ati si uyu muntu, ati papa agira amahane. Igitsure gikabije nabwo ku bana kibatera stress yo gutuma bagwa mu makosa amwe n'amwe, bitewe n'uko ababyeyi babakanira cyane bakarenza urugero, ntibanababwira impamvu ituma babakanira. Wowe ubona ari iyihe mpamvu mama Nana ituma ababyeyi abo nkubwiye bakanira abana babo bibwira ko ari bwo burere bukwiriye bari kuba? Reka nguhe urugero nihereyeho. Uretse ko uyu munsi tuvugana uko iminsi igenda yicuma, ko tugenda tujya muri digitale, niko tugomba no kugabanya ibyo bitsure. Nawe mama Nana wamukubitaga igitsure Nana, abana banjye barabizi n'ubu bajya babinsubiriramo. Hari udutereme turavuga ngo what mom say. Gushyiraho umwana igitsure ukubita, ahubwo uba umuteye gukora ibibi. Nibyo biri tubwira ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo, ngo azarinda asaza akiyigenderamo. Sore ngo umwana w'umukobwa, umwana w'umuhungu agifite guhera ku myaka umwaka umwe, umureba n'ijisho gusa agahita amenya icyo ushaka kumubwira. Hamwe rero yatangiye kumenya ubwenge, urumva muba muri inshuti nta kintu umuhisha, ukajya umuganiriza ntacyo udaciye hirya no hino, ukamugira inshuti. Ubundi umwana wamugize inshuti, burya umwana w'umukobwa wamugize inshuti n'abasore bamutereta arabakubwira. N'utubaruha nabimenye nkererewe. Wowe wajijutse ukererewe. Wajijutse nkererewe. Ariko ubundi cyabaga ari kubwira, niyo nama nshaka kugira ababyeyi badukurikiye. Ubu ubwenge nabumenye ngeze kuri bucura mfite uyu munsi. Ndamuganiriza nkamucaca ku buryo n'uwamwandikiye akabaruwa akanzanira. We yaratomboye kabisa. Urumva? Mugafatanya imyanzuro. Ariko nyine icyo nkubwira ni bya bindi ngo ubwenge buza ubujiji buhise. Niyo mpamvu rero nabwira ababyeyi kugira ngo umwana wakwimenera ndakubwira ikimurimo, mugire inshuti yawe kwanza. Yego. Nongize ngo ko se nta n'inshuti y'umuhungu ugirara. Erega imyaka ugezemo niyo gukundana. Erega ngiye nkugira inama ko uzajya ubigenza, nanjye nabaye umukobwa. Erega nanjye naratereswe. Mbese ukamwisanisha akaba inshuti yawe. Iyo amaze kuba inshuti yawe by'ukuri nta kintu na kimwe agukinga. Abasore barabafunga mu mutwe banga kuvuga rero bo. Abahungu wenda namufite umusore ntakina yakubwira kabisa. Dore inshuti yanjye magara akubwira umwana yateye injya. Reka ngurugero kari kure. Sevante y'ubushize. Yari afite sheri. Afite umusheri. Akora ko ari inshuti yanjye. Kuri Sevante y'ubushize. Ninjye yasabye amafaranga yo kumugurira isaha. Uwo musheri. Umusheri we. Ndamubwira ni rero umuhungu wanjye nkunda. Afite imyaka ingahe? 18. Baba we. Umuhungu wanjye rero nkunda. Ni byiza kunyaka amafaranga. Ariko uwo musheri wawe mwakabaye mutuje mukabanza kwiga mukarangiza. Wazakorera amafaranga yawe akayo gutangira kumuha amagift. Guha umusheri gift ivuye kuri mama wawe ntago bisa neza. Uramurahurije kabisa. Ntago umukaza arabati mama uko arandahurira ati kumbe yasalama. Ariko ahita amenya ko umuhungu yaguyemo nyina. Ntago bisa neza. Ibyo rero bisobanura ngo iyo umwana umwiyegereje yego nta kintu agwisha n'iki na kimwe. Ariko se uzajya Dubai none avayo City Hunter uzabigenzure yicare muri salo abana baramukumbuye ateyigira muri telefone umubyeyi ajya muri smartphone umwana aze natangira kumubwira ikintu ajye yikiriza atazi n'ibyo arimo amubwira. Abakobwa ati nahashye umwana nahashye wariye firigo iruzuye niki wabuze school fees sinayitanze nicyo ushaka. Ariko akeneye inama zawe, akeneye ibitekerezo byawe. Uwo mukobwa akeneye ko unamwigisha guteka. Cya kibazo twahuye nacyo cy'umukobwa washatse ariko akaba atazi guteka. Akeneye ko umuba hafi, mujye mu gikoni muteke. Kuko dore umukobwa wanjye uko uzajya utekera umugabo nuko. Kandi umusore nawe agomba kugira, n'umusore nawe akwiye kubimenya. Kuko igihe umugore yarwaye ntabwo bazajya muri hoteli gushakayo ibiryo. Abakozi muri ino minsi, abakozi batabonetse ko n'abasigaye barihagazeho. Ko umukozi utamwizera, ko umukozi agera iwawe mu gitondo akatera ijisho mu gitondo ati ndatashye anagutunguye. Hanyuma uzahita ujya muri hoteli. Urubyiruko rukwiye gushyira amaboko hasi rukiga gukora, rukiga no guteka. Yego. Aba babyeyi rero impamvu nyamukuru ituma nyine bafuhira aba bana, impamvu nyamukuru ntabwo umubyeyi yifuza kubona umwana yamubyaririyeho mu rugo. Ko atabimubwira se akarushaho gufuhira. Ntabwo umubyeyi yifuza kubona umwana w'umuhungu bamuzaniye umwana ngo dore icyana cyawe wanteye inda wanze kumfasha. Ahubwo ikintu kibi defa ababyeyi dufite niyo kwicara ukaganiriza umwana ukamubwira uti dore mukobwa mwiza ugeze mu myaka y'ubwangavu wirinde muri ubu buryo. Ntitumere nk'ababyeyi bajyaga babwira abana babo ngo umuhungu nagukora, ngo umuhungu nagukora, ngo umuhungu nagukora ku kibero ngo uzahita utwara inda. Oya, mwicaza umuganiriza umubwiza ukuri, mubwire uti dore umaze kuba umwangavu, umukobwa wanjye dore wagiye mu mihango, nuteretana n'abahungu ejo bazagutera inda. Umubwire n'uburyo batera inda, apana kuvuga ngo bazagukora ku kibero ngo uhite utwara inda. Nibwo buryo bwiza bwo kuganiriza umwana, agakora biza akavuga ati mama wanjye yambujije iki, mwana wanjye ntuzankoze isoni, ntuzatwarire inda mu rugo, dore bazavuga ko nareze nabi. Umuganirize umwana waganirije nta gitsure kiriho, nta nkoni iriho, uwo mwana akura neza. Mama nibyo nari ndimo ndavuga pe. Iyo uganirije umwana w'umukobwa ntacyo usize inyuma. Ukamuha urugero unihereyeho wowe ubwawe. Kanga ati nanjye nari mfite amaraso ashyushye, nari meze uku, ntugire icyo umuhisha. Yego, si byo? Ntuce hirya ntuce hino. Nanjye nabaye inkumi nkawe mwana wanjye, nanjye naratereswe. Ariko gira uko witwara cyane. Kandi n'igihe hari nk'abo twagiye tugwa mu mporero nkatwe, bakagutera inda ukiri mutoya. Mwana wanjye, nanjye iki kintu cyambayeho, ntabwo nifuza ko nawe kizakubaho, kuko ntahuriye n'ingorane izi n'izi zose. Ukazimubwira, ukamubwira ingorane zo gutwita igihe kitageze. Nkanenga ababyeyi, uvuga ngo akira mwana wa, wakira utu tunini tujye tugufasha. Basigaye babashyira muri onapo bakiri batoya, akira utu tunini tujye tugufasha, abandi bakabajyana kubatera ibishinge. Ahugura murekuye umugizi indaya ruharwa. Ya nuse niba ubwo umwana atakira utu tunini tuzakubuza kudasama, ntashaka azarongorana n'abasore barenze 10. Kati mama yampaye rugari najya avayo. Ababyeyi simbashyigikira rwose guhereza umwana w'umukobwa, ntabwo bazi ingaruka z'iyi miti. Iyi miti igira ingaruka cyane cyane kuri aba bayikoresha batarabyara aho na rimwe, barisika kuba ingumba. Aba bakobwa bagira inama rero n'ababwira. Inama nabagira nuko bareka iyo miti rwose, bakifata bakirinda. Nabo bavuga ngo udukingirizo, rinda ubusugi bwawe. Yego, uzabubumburira umugabo muzabana akaramata. Azajya ahora agura igitenge ngo umugabo ngo wipfundiye agaseke ngo abaho anezerewe. Noneho ngo haje terime ivuga ngo se genda isugi ndaroga, ngo iwacu n'abarozi, iwacu bararoga. Nyumvire isi tugezemo ni ikinyoma. Uru rubyiruko rwose, kandi ni mu gihe digitali dukozeho, imbuga nkoranyambaga, ajya kuri Google agasacinga porunogarafi, akajya muri porunogarafi akayireba akavamo yashyuhiranye, akabakubitanye n'umusore hirya ako kanya, nawe ufite ubushyuhe, akaba amugize umugore imburagihe. Kandi defu nawe uri umusore, uri hafi kurushinga. Hafi se mama nana rwose, kuko ndi kubikurura mu ngo ndi kubikura mu mwuka, wavuze ngo simvuze ngo tu. Amina, ibyo bintu birabaye bantu bo kuri mama nana. Kuko nawe kuri umusore nkwibarize, nubwo nawe ari wowe uri kumbaza, ugira ngo umusokobwa wamaze kubona ubwambure bwe mbere y'igihe, wongera kumugira santima zo kumushyira mu rugo? Wapi, uhita uvuga uti buriya uko namuteresa akemera niko yahaye n'abandi. Uriya ni umuntu utunze zahabu, iyo igikombe cya zahabu kiguye hasi kikameneka aba yumva ari ibisanzwe. Ni ibisanzwe, ariko rwose siko bikwiye. Dukwiye gusubira ku muco, dukwiye gusubira ku muco. Ibintu by'utubyiniro ni byiza, abantu bajya mu tubyiniro, ariko ntibamenye aho bagarukira. Yego mama nana, hari akantu wari ukomojeho k'ababyeyi bafata abana babo aho kugira ngo bababwire inama nyamukuru yo kwirinda bakifata, bakaba ati nibyanga uzakoresha utu tunini, ariho bahereye. Bo ni iyihe nama, ni ikihe gitekerezo wabaha? Hari igihe yitinya batuye umwana ninjya kumubwira ibyamva he najya he mbona agendana naye gisina waye ejo bundi hariya. So namugira iyihe nama? Ko bakora ibyo bazi, ko ari Umunyarwanda yaciye umugani ngo wakishimira ko umwana wawe aba akanyagazi k'akarere, ko ari byo Umunyarwanda yaciye umugani uvuga ngo ukora ibyo azanye ahetse. Umubyeyi utinyuka akicaza umwana we akamubwira ati akira utu tunini, cyangwa se akamwijyanira ubwe akajya kumujombesha urushinge rwa onapo, uwo mubyeyi icyo nabwira Gehinomu iramutegereje. Yego ko mana yanjye, ndakubeshya se we ntukijijwe? Umubyeyi ufata umwana w'umukobwa utarashaka w'imyaka 17, 18, 20, akajya kumuteza inshinge za onapo, akamupfunyikira ibinini agiye ku ishuri, Gehinomu iramutegereje. Yego, icyo namugiraho inama ni iki, ni kimwe, ni ukwicaza umwana hasi akamuhana, akongeraho ikindi kintu cyitwa gusenga. Yego, umwana arakunanira ukamuteza Imana kandi agahinduka sitihanta. Yego, niko bimeze. Ati rero ukomoza ahandi bakaryamana bakabonana ubwambure. Yego. Ari nayo nkuru twari turiho twashakaga kuvuga nyine, twasasiraga mu by'ukuri duciyeho ku mayange gato mu kibitera. Umwana rero babonye ubwambure, batwaye ubusugi bwe n'ababyeyi baramuganirije, cyangwa batwaye ubumanzi bwe cyangwa agasambu ke. Bone hari abasore biyemera tuwahere, umusore akiyemera ku mukobwa agakoraho bwabaga agahene yari afite akatugurisha kwa kugeze muri cya gihe kugira ngo unezeze umukobwa, umukobwa ukamutakazaho byose, yabona bigiye akagukatira. Kanzu mbwira umusore uba mu buzima butari ubw'ubundi wamugiriye ihe nama? Aba ariho duhere. Umusore akaba mu buzima butari ubwe. Namenye ko Kigali imodoka zihendutse. Byahindura avuga ngo umusore utirariye ntarongora inkumi. Ibyo ngibyo nagiye bivuga mu biganiro byanjye byarashize. Kwirarira ni bibi. Niba wakunze ugakunda Devota, simvuze Devota w'uyu munsi wenda kera nyiragakobwa, nyicaza umbwize ukuri, buri tugenda gukunda, naragukunze, ndifuza kugushyira mu rugo, ariko dore bimeze gutya, nta kintu mfite, nta kintu ndiho, uremera kunkunda tukabaho mu buzima bwo gushakisha. Usanga abantu biyahura rero atari abashaka n'abagore, ni babandi nyine b'inkunda rubyino. Uwo rero wundi uzi urinda apfa no kwigurira ipantaro byamunaniye, kandi ugasanga kugura parufe y'umukobwa ihenze arimo arayigura, ariko we nta pantaro yo kwambara agira. Uwo muntu pe kuri iyi kamera icyo nifuza kumubwira, nabanze yikunda ubwe, namara kwikunda abone gukunda uwundi muntu. Kuko kwirarira ku muntu uyu munsi ejo bikakunanira, ntaho uri mugana. Nkabwira n'abakobwa badukurikiye, hari abakobwa basaze bumva icyaba ari kurya gusa, abita abakuzi b'ibyinyo. Abo bantu nigeze kubumva mu gihugu cy'u Burundi, Bujumbura, bakura ibyinyo ahantu bitwaga mu Ngagara, bitwaga ba tumukure tumukwe. Tumukure tumukure tumukwepe. Tumukure tumukwepe. Tumurye niturangiza duceho utwe nidushira tumukatire. Abo bakobwa bababwira iki? Ari umukobwa ugukunda kubera ko ufite utuntu. Ese undi wowe nubwo bireba iki se ngo kukunda uri umusore urimo urarambagiza, uretse ko afite amakuru ko na fiance mufite, ariko umukobwa se urumva umukobwa wese mbese naje gusanga ufite uwundi. Oya bose bakunda amafaranga, ntabwo ari bose. Umukobwa maze ngo abanjye bose nahuye nabo. Umva nyine nkubwire, ubwo abandi nabo nsaba nkubwire umukobwa nyamukobwa, umukobwa uzifuza kuza kukureba muteganya kurushinga, akaguhamagara ngo sheri ngo nashaka kuza kukureba nyoherereza itiki, wowe ucisha nk'umukato. Si ibyo nakubwiye ejo bundi nawe ucishije. Umukobwa uzakubwira sheri amavuta yo kwisiga yashize, nyuzamo umukato, mutaramenyana ntabwo yisigaga. Sheri nabonye udukweto duhenze hariya, ngiye kwisukisha, noneho akanakubwira ageze muri saro, ndi muri saro nyohereza 30,000. Ariko ibyo babibwira abahungu nabo bafite babonyemo irari. Ngewe nta mufitiye nk'ushakamo kuba umugore wanjye, sinakugiraho inshingano utarakora inshingano zikureba, ubwo warageze iwanjye. Rero ntakubwira abakobwa badukurikiye rwose, singaya ko umusore yafashe umukobwa mu tubazo runaka, kereka ari imfubyi, tegereza yibwirize. Oya nawe have urukundo ruratanga, ni ibikorwa. Ese urukundo ni ukukucyucyura akakumara? Ntabwo ari ukugucyucyura, ushobora kujya gutya igihe kimwe ukavuga uti sheri murimo muragendana, ugahita ureba witegereza ukabona agasakoshi ke karashaje. Ntabwo umubwira ngo sheri nzakugurira isakoshi, oya. Umukorera surprise. Uramuhamagara ukamubwira uti ese ko ngushaka, waba warigwiriye, mukajyana mu isoko. Nawe utarigwiriye, hari umusore ukundana n'umuntu akabana utarigwiriye se ntacyo ufite, byagenda gute? Urihangana. Ko bahita bakwanga. Urukundo ntabwo ari amafaranga. Nawe ukwanze kubera ko uhora nyine uri inyatsi, ntabwo aba agukunda. Uko niko kuri. Twashubijwe basore banjye, mba ndimo ndababariza. Uko siko kuri. Njyewe uri imbere yawe, ndi kuri kamera, yego, yewe n'abanzi babyumve, ntabwo nigeze nkunda umusore mukurikiyeho amafaranga. Nakunze umuntu kuko umutima wanjye wamukunze, wamwishimiye, kuko amafaranga ni amashakwa. Kabiri, burya amafaranga aragenda. Nangize ngo nawe ugiye kuvuga ngo ni amabyi ya shitani. Oya, nahaha amabyi ya shitani siyatubesheje hasi. Hari ngo nawe ariko ugiye kuyabatiza. Amabyi ya shitani, amafaranga niyo yadutunze muri iyi Kigali, niyo yatubeshejeho. Ariko nanone amafaranga ni amashakwa. Kabiri, amafaranga ni umushyitsi witambukira. Yigendera. Umurundi niwe yise ngo ni amahera. Ni amahera. Ushobora gukunda umusore mukurikiyeho inoti, ntuzi aho ayakura, ntuzi uburyo ayakoreramo, wenda ni umujura ntubizi, wenda se afite bosi akorera umuhereza. Mwamara kubana jisite uwo munsi bagahita bamwirukana mu kazi, niwo wahandi hasi hejuru mutangira guserera. Ntabwo ushatse nzi ko ufite amafaranga, none uri imbwa, uri ingegera. Ubwo yabaga yarakunze amafaranga, atarakunze umuntu. Abagabo n'abasore bari muri ako gahinda, watugiriye iyihe nama? Agahinda ko kutagira amafaranga se, cyangwa ko kubura ubakunda? Oya, kutwanga badukurikiyeho amafaranga bagasanga uwo si uwawe, ntarazi ukwanga kubera ko nta mafaranga afite, si uwawe. Niba wibuka ikiganiro twajyanye na Pasiteri Moyize, kandi nawe biriya niko irabivuga, ngo nta kigabo na kimwe kitagira ikigore cyacyo, buri wese afite uwo yagenewe. Ko nabonye habaho kwihambira mamana. Ni wa wundi bahisemo nabi. Yakobo bamuhaye Rasheli, hariya ni Rasheli akabati. Ariko yashakaga Rasheli nyine, yashakaga Rasheli bamuha Leya. Baramutuburiye. None se ubwo si cyari ikigabo kibonye ikigore cyacyo? Iyo kibi cyacyo ntabwo aba yarakurikiranye ngo avuge ngo ni mume Rasheli. Ariko Yakobo yarakomeje arakora. Yarakomeje arakora nyine kugira ngo bamuhe Rasheli yahisemo. N'abantu bakore babona amafaranga bashaka bo bakunda. Ubwo amafaranga niyo atuma urwo rwubakikara. Konza barara babiriramo bugacya barira bakirirwa barira. Ariko amarira y'umushonji ari kure y'amarira y'umuntu hasi. Mana nawe wiseka. Hari umugore twigeze kujyana gusenga, bafite amataje, umugabo ameze neza bakize, ariko aza kujyanwa mu masengesho n'ikintu kimwe by'uko umugabo ataha akarara areba ku rwuriro bugake. Umugore araza akarara areba hehe? Ku rwuririro, areba ese urubavu rumwe. Akaryama ntabwo ni umugabo utarambika w'igitanda. Ni umugabo yari ikiremba, yari muzima, yashakaga iki? Ubwo babaga bafite ibyo bapfuye, ibyo simbyinjiramo uyu munsi. Umugore wabishaka se ko umugore abikeneye, kuko mu byifuzo yaje gutanga, twe twari twifitiye ibyifuzo by'inzara nyabona, wari dushonje. Ko nawe yarashonje, inzara yaratugezemo, yashonje se yarashonje iki? Ameza ya gatatu ngo ariya ngo niyo urya ugahabwa ukanezerwa ukubaka urugo. Ubwo twese aho twicaye twari twarazahaye za 98, umva ni kera tukiri bato. Yego. Umwe agatanga icyifuzo ati Imana imbabarire impe ibiryo inzara igiye kunyica. Undi agatanga icyifuzo ati Imana imfashe impe umwenda, agatenge kacitse kageze mu kibuno. Umugore wawe akaza rero ati ngewe rwose Imana yo mu ijuru imfashe umugabo wanjye ampindukiye arareba ku rwuriro. Ubwo urumva twari tuzi n'ibyo ari byumva, ntabwo waba wisonze ngo ujye muri ibyo. Nkahita muhindukirana ikijinya nkamureba nkavuga nti ariko nkawe sitoke ziruze ko njye nari muzi najyaga iwe, nibwo ngaho nabaga nakumbuye icyayi cy'amata. Wajyagayo? Najyagayo. Ko kariya kantu ni akanozangendo, nyamara yari afite ikibazo. Najyagayo ameza yuzuye amanido, inyama zisimburanwa n'inkoko, inkoko zisimburanwa n'amafi, nta kintu cyari kibuze muri urwo rugo. Yego. Nkagenda nkamara nk'iminsi ibiri, urumva kera urukundo rwari rukiriho, ukumva uvuga ngiye gusura kanaka, kumbe n'inzira yabaga yakwiciye. Ndagira ariko nkawe firigo iruzuye, garderobe zuzuye ibitenge n'ibiki, uri ko dutesha umutwe aha ngo umugabo ntaguhindukirira. Iyo ataguhindukirira wubika inda nkamuserereza. Ariko aho mariye gushaka urugo nkabona agaciro kayo meza ya gatatu, nagiye namugarukira ndavuga nti yewe yari afite icyifuzo gikomeye mashe. Ni ukuri yari afite icyifuzo gikomeye. Ariko icyo nshaka kuvuga inshuti yanjye, ubundi ibintu byose kubaha Imana niko gutuma tugira n'umutima unyuzwe. Ibintu bibasa. Uyu mugabo utari, tujye twavira rimwe, uyu mugabo utari guhindukirira umugore bitewe ari igihe umugabo munino agahima umugore, umugore wanjye wana ndabizi ni umurokore ntiyatinyuka gushaka abacuranzi. Ntawe rero abacuranzi bacuranga baze se abunganizi mu biro kwa meya. Uyu mugabo wumva hari igihe abantu bakora ibintu by'abana mu mitekerereze nyine, ukumva ko wahimye umuntu wamwimye nyine. Ese ugira ngo ntabaguhimye? City Hunter abaguhimye. Dore ni kabiri biteye gutya. Hari umugabo uhima umugore pe udashobotse. Umugore adashobotse. Ariko hari undi uhima umugore ushobotse uzi no kwinginga bati nyaboneka ikintu twapfuye kimbwire nikosore. Habuze iki gituma utampindukirira? Reka rero nkubwire. Ndi kuri kamera. Umugabo wahaze ufite amafaranga, deseri ni ameza ya gatatu. Niba umugabo wahaze, niba aje agatera umugongo umudamu, nuko afite ahandi avuye. Akumva. Yego. Ubwo rero ikintu navuga, buri muntu wese akwiye kumenya icyamuzanye. Niba narashinze urugo ntaje gukina, nkamenya yuko ngomba kubaka urugo rwanjye, nkabana n'uwo twarushinganye amahoro, tugakundana. Niba binabaye ngombwa ko ndeba ku rwuriro nkamubwira impamvu ndebye ku rwuririro, kuko nshobora kuza nahuye n'ibibazo bikomeye mu kazi bituma ntagira umutima wo kujya ku meza ya gatatu. Nkabwira madamu, niyo madamu wanjye wihangane, ntabwo meze neza, ninumva meze neza turi buvugane. Ariko abadamu, hari abadamu baba bazi no guhoza, akaba azi kwegera umugabo akamubwira ati humura sheri wanjye naho isi yakwanga njyewe nzaba mpari, wenda nzume. Akakwiyegereza nyine, akakuryamisha mu gituza cy'ibibazo byawe bigahita bikemuka. Ntekereza ko uwo mudamu rero wabigenje gutya, umugabo adashinze ijosi rwose birangira ibibazo bikemutse, kuko araguhendahenda. Niba wibuka neza nuko yabikoze mu buryo bubi Yezebeli muri Bibiliya, umwami Ahabu yatashye acuritse umutwe yabo agahinda kamwishe. Yezebeli ati mugabo wanjye se kutashye ucuritse umutwe habaye iki? Nanjye nzi ubwenge nzi. Habaye iki? Ninde wakuvuze mugabo mwiza? Ahubwo ati ni Naboti. Ati wapi ni Naboti. Naboti yanyimye uruzabibu rwiwe ngo ndugure. Yego. Yanze ko nanamuguranira. Naboti Yezereli. Yezebeli abikora mu buryo yakoze nk'umugore wubashye umugabo, ariko abikora mu buryo bubi. Ahubwo ati mugabo mwiza nkunda, tekana tuza byuka urye, byuka ukarabe mu maso, nkugaburire urye uhage mugabo wanjye, ndanaguhemba turajyana ku meza ya gatatu. Ubundi uwo Naboti w'Yezereli ndaje uzabuga muguhereze mu ntoki zawe akantu k'igihembo. Umuntu uguhaye igihembo urumva uzayurwa Naboti rwamunani. Urumva Adamu mujye muhemba. Yezebeli nuko yabikoze mu buryo bubi akica Naboti. Ariko ubundi abagore bose baba bakwiye kumera gutyo. Umugabo agacuruka bitewe n'amagambo meza umubwiye, atari wundi ukubona ati se aho kuje wibyimbije kandi habaye iki? Ibaze icyo kintu. Ndababaye, Mfite umubabaro n'uwambabaje runaka, wahageze mu rugo ngo se kandi kuje wibyimbije. Hari n'ukubwira ngo noneho abazimu b'iwanyu bahagurukiye. Abadayimoni baguteye noneho ni abahenda zibarwa nzerekeza. Ubwo rero nshuti zanjye mudukurikiye, nawe yavuze ngo ururimi rwiza ni mugenzi w'Imana. Yego. Gusubizanya neza bihosha iki? Uburakari. Ya, ndabona ahantu twari tugeze ariho nifuzaga. Yego. Mu karere ka Nyarugenge, mu nyubako yahinduriwe izina hahoze hitwa kwa Makuza nk'abahazi. Ku munsi w'ejo nibwo umusore yaturutse mu nyubako ya 13. Ubundi iriya nyubako igira nyine inyubako 13, ni 13. Ni iya nyuma. Mbese yamanutse mu nyubako ya nyuma. Hariya hejuru haba akantu k'akaresitora nigeze kuhajya. Ako se iriya resitora buriya kujya sinajya kurya muri 13. Haba akantu keza hazamo amafaranga njye mbamamariza. Njye niba ari umuntu uri kunkurikira habaye nanjye mvuga ati yari muri 13. Harya ibiryo byiza kuri make yawe. Bakakongeza akayika kokiteri. Naze setsa Santos. Ndavuga nti ndabona harageze muri etaje ni kuzajya mu ijuru ntibizakugora. Uzahagurukira aho tugenda. Araseka aratembagara. Bibera muri 3. Abundi ifite imiryango 13 nako noza zayo nyine amagorofa 13. Niko twahamaga. Nuko umuntu abahanutseyo. Umuhungu gutya bitekerezaho ngo ni mu karere ka Kamonyi. Nese ubwo yaturutse Kamonyi aricyo kimuzanye cyangwa abe Kigali. Njyewe ndagira ngo tuganire kuri iyi nkuru umubyeyi wo mu karere ka Kamonyi yiyahuriye kwa Makuza. Ni inyubako atari iyo bwa mbere, si ubwa mbere abantu bahiyahuriye. Si ubwa mbere rwose. Nta n'ikintu wakora ngo abantu wenda ngo umuntu umubuze, kuko ni hariya nta bundi bwirinzi buhari. Yanayengereye akavura kari kugwa abantu batari mu muhanda ari benshi. Aravuga ati ngewe nimba umukobwa yaramuteye indobo, nimba hari igihe wigira gutya bati ngende umusore, reka babwire basore musigaye, ngewe nkomeje umuryango w'ababuze ababo ndabakomeje. Nanihanganishije inshuti z'uyu musore. Uwiyahuye we tuzasoma ibyanditswe ntago mbizi, ariko twivugire dukomeze ibisigaye mama. Ibyanditswe uzasoma nibiye ko umuntu wiyahuye nta bugingo nta juru. Ko ari Gehinomu. Nabonye akanuze nashyizeho na comment akavideo nyine bari kuririmba ngo umugeni aratashye. Kandi ngo umugeni aratashye, umugeni aratashye. Umuntu wiyahuye se ajya mu ijuru gute? Wishe ubishaka. Gusa icyo navugaho nibyo twatangiye, ibintu byose bitarimo gusenga. Ngaho umerera kuri Kabutera, nanjye ndagira ngo aha ngaha tuze kwa akanya, uretse kumva amagambo y'abantu ngo ni umukobwa watumye yiyahura, ntabwo tuzi icyabimuteye. Si umukobwa wamukuye. Ubu buzima turimo uyu munsi, City Hunter hatabayeho gusenga Imana, dufite abantu bafite ibibazo na nyina w'ibibazo na sekuru na sekuruza w'ibibazo, ku buryo umwana w'imyaka 20 wa 2005 yatekereza. Ikindi ntekereza hari igihe kwiyahura ari umuvumo wa karande, umuvumo w'iwanyu, hakaba iwanyu abantu bagiye bapfa biyahuye, nawe ukumva nyine ko ibibazo byanyu kugira ngo bikemuke ari uko winaga ukajya kwa Makuza cyangwa ahandi bakishyira mu mugozi. Kera nigeze kugira ibibazo, kuba jenoside yari ikirangira, mbona ntazi umugani wanjye ngo natazi, mbona ibintu birandenze wenyine, numva nihaye umwanzuro ndavuga ngo kuki ubundi papa na mama n'umuryango wanjye bansize, nanjye ndagiye mbakurikire. Ariko kubera kumenya Imana no gusenga nicyo nakubwiraga, ndagenda. Nari ntuye i Nyanza ya Butare, nzenguruka amaduka yose y'i Nyanza nshaka sumu ya panya ndayibura. Mva i Nyanza ndatega njya mu Ruhango ushaka sumu ya panya. Wumva ijwi rikubwira ngo irangize irangize. Sumu ya panya nyibona mu Ruhango, ndayigura, ndongera ndatega subira i Nyanza. Ngerayo nimugoroba bwije nka saa moya, ndavuga nti kugira ngo atagira uza kuntabara ndabikora mu gicuku. Uriyahura saa 9. Ndabikora mu gicuku nka saa 7:30, saa 8, abantu baraba bashyizweyo basinziriye. Yego. Ntawe uri buze kuntabara. Nkisinzira nka saa 4:15, kuko nakomeje nibaza ku buzima, nkumva naniruka umuti, mbese numva nabuze hepfo no haruguru. Yego. Ariko Imana yo kabyara nsinziriye nka saa 4:15, hagati ya saa 4 na saa 5 ndaryama, njya mu kintu kimeze nk'iyerekwa. Haje ijwi ricecekesha. Ntabwo haje ijwi, haje umugabo w'imyenda y'umweru ampagarara imbere, arambwira ngo niko. Ariko sinamuhezaga, narebaga hagati igihimba, sinabonaga umutwe, sinabonaga hasi, nabonaga hagati igihimba gusa, nta mutwe nabonaga. Ngo niko, ngo urebye usanga ibyo nagukoreye byose ubipfushije ubusa, ku buryo wiyahura. Uhitamo kwiyahura. Ku buryo uhitamo kwiyahura. Tugirana ikiganiro, ngenda mwereka ingingo z'ingenzi zinyemeza ko ngomba kubikora. Ukajya muhangana. Wumva kambwira nkamusubiza, kambwira nkamusubiza, kambwira nkamusubiza, kambwira nkamusubiza. Ko wari wageze aho usoma impyisi. Usoma impyisi gusa. Arangije, ariko Yesu ni umunyembabazi si nkatwe. Arangije arambwira ngo ye, ngo izo ngingo zose ndazumvise, ngo ariko se numara kwiyahura ugapfa, unejejwe no kurimbuka ukabura ubugingo, kandi ko nakugeneye ubugingo. Numva ko kantu ambwiye, numva ni ingingo. Ariko akandi kanya ndamusubiza nti ubuzima mbayemo buzwa no kugenda ubwo bugingo nkazabubura, ngo unejejwe no kuzabaho iteka ryose mu muriro utazima. Mpita ntekereza ukuntu byonyine igishirira cyingwa ku rutoki nkavuza induru, mpita ntekereza uburyo ngiye gushya mirere na mirere. Ndavuga ngo Mana, noneho namaze kugusobanukirwa Yesu, imbaraga kugira ngo nkomere kuko ndaruhijwe. Urumva njye nagira ubuntu bwo kugirana ikiganiro na marayika wantumweho. Uyu muntu we yagiye kwa Makuza, nawe yarageze aho nari ngeze icyo gihe, ariko yabuze umujyanama. Nta wundi mujyanama hari wagombaga kuhaboneka uretse Umwuka Wera, Imana Data na Yesu bonyine. Abo bantu uko ari batatu hakoraga ijwi rya Satani, hakoraga ijwi rya Satani gusa. Iryo mwuka ryose ryari riri, irya Satani ryaganjije iry'umwuka, irya Satani ryaganjije iry'umwuka. Ko mu bigaragara navuga ko atamenye Imana. Ubwo ntiyasabye mwuka rero, ntabwo yasabye mwuka. Urundi ruhande sinamurenganya, kuko hari igihe ugeramo ukumva kugira ngo umwanzuro wawe wa nyuma ku myaka 20, ndakubwira ngo ku mwanzuro wawe wa nyuma ukumva ari ukwiyambura ubuzima. Ni ukuvuga ngo ku myaka 20 abantu bahuye n'ibintu bikomeye ari impinja. Nkanjye natangiye kurera umuvandimwe wanjye ndi mutoya, ariko kubera ko Imana yari iri kumwe natwe yaturinze kugeza na bugingo n'ubu. Ahubwo gihe ikintu nakwisabira, ubuyobozi bwacu bwite bwa leta nibusura abantu, nibusura abantu, nije prof busura abantu, habeho itsinda risura imfubyi, habeho itsinda risura abakene. Hari umuntu ukena n'umutima ugakena, wa muntu ukena agakena n'umutima, ni wundi usanga yagiye kwa Makuza, ni wundi usanga yagiye mu mugozi, mu nkundamahoro, yagiye mu nkundamahoro, ni wundi usanga yanyweye sumu ya panya, ni usanga yishe na mugenzi we. Ibyo byose rero ubuyobozi bufite akazi. Ni ukuri ubuyobozi bufite akazi. Kukivugwa ko yaba yiyahuye kubera umukobwa rero akiyahura, bishoboka ko yaramutanzeho ubutunzi bwe bwose, bikarangira ku munota wa nyuma mukatiye, kwihangana bikamunanira. Nibyo twavuze kare. Tugenda tugana ku musozo. Ndagira ngo ugire inama abasore bakiri batoya. Reka nkubwize ukuri, nanjye ndakunda nuko mbivuga abantu bakagira ngo mfunga umutwe, nta bindi. Ariko njyewe umuntu niyanyanga, naho kera karabango, naho yaba anyara amazi agacira fanta. Kubera iki? Ashobora kunyanga amoye ubukene. Njyewe nzakora cyane mbumukire, nzagera igihe njye nakimukeneye. Mama w'abakobwa ahora abyara abakobwa kabisa, sibyo? Bagira inama rwose. We wa wundi ndabizi neza azaba nawe n'abataba yaramenye ubwenge ngo arinde ubukobwa bwe n'ubwiza bwe. Hari igihe abantu bose bazaba batangiye kumuhararukwa, nshinge kampani mbe nanamuha akazi cyangwa bitagenda gute, nakimukeneye nanjye ndeba bari muri icyo kigero. Gusa City Hunter, tugaruke ku kintu cyitwa urukundo. Urukundo ni ikiyobyabwenge. Aya, urukundo rutuma ndakubwiye ngo wongere wumve ngo urukundo ni ikiyobyabwenge. Urwo ruyobya ubwenge. Ukunda umuntu gusinzira bikakunanira. Hari umuririmbyi waririmbye indirimbo nini ya cyambere Jenoside ivuga ngo sinarinzi ko urukundo rubuza amahwemo ukaryamye ukamera nk'uwasinze ukarara utagohetse. Uwo ntabyo yarazi. Ariko urukundo njyewe ntabambeshye n'ibirambaho nanakubeshye ngo naraye. Ni ukuri mama Nana, njyewe nanakubeshye ngo naraye nasinziriye, naba mbyutse nyine nabikubwira mbyutse mvuye mu bitotsi nkakubwira ati inshuti yanjye ni ukuri. Umva inshuti yanjye si ukwirarira, ntubona ko ndi umukecuru w'imyaka 50 na waraye udasinziriye. N'uyu munsi tuvugana nakunze umuntu nkamukumbura, gusinzira birananira. Baba we, njyewe rero reka nkubwire, nta kintu kibaho kereka cyakoze cy'umuntu ugambanira mugenzi we. Gusa nyine kubera ubuhemu bwabaye bwinshi, umuntu uhemukira mwene se nyine, abantu bafite ubucuyi nyine nibo batuma umuntu agira stress. Kubera ubuhemu bwabaye bwinshi bw'uyu munsi nta rukundo nkigira. Rwaragiye rwarashize. Wowe wakundaga umuntu ukarara utarya. Yewe nakundaga umuntu no gusinzira bikananira, nampamagara kuri telefone ntanyitabe nkabura amahoro. Ariko uko iminsi yicuma, uko ngenda mbona abantu babi, uko ngenda mbona abantu bahinduka, nanjye ngira umutima w'ibuye. Nawe ugenda umenya ubwenge. Rero niyo nama nagiraga abasore, nawe inama nabagira na nyina wundi abyara umukobwa, mbere yo kwimariramo umukobwa banza urebe se jye warankunda, bitware gake. Nubwo umukobwa ngo ndagukunda, nzabanza mbitekerezeho, byigutwarira igihe, tuza bitekereze, nagusubiza yego it's okay, nakubwira oya utambuke. Hari ati numbwira aho yabiyahura akazafasha imyanzuro. Nka bya bindi ujya mu isoko kugura inkweto, abakobwa barahari mwa basore ngo mbibabwire, barahari. Ukipima 39 ugasanga ntigukwira, ugatambuka ukipima 40 ugasanga ntigukwira, ukagenda ukambara 38 ugasanga iragukwira, ugafata iyo ngiyo. Niba umukobwa agukatiye mwereke ko nta n'icyo bikubwiye, komeza ubuzima. Unamuye peace ubwato uravuga ngo nguriyahura ngo kuko umukobwa yakwanze ni ubucucu. Uba intwari yeda, kuko ngo niyo uteretse wavuga ati nzakubera intwari, aranaguseka avuga ati kana kayiyahuye yamaze. Ariko si uyu mukobwa wasigara ameze gute? Kiki se kuko nta rukundo agufitiye vana nk'ibisanzwe, kanaka yapfuye. Uyu munsi se ntitujye urusoro wo gushyingura, ntitujya hano hejuru harya hitwa ngo iki? Nyamirambo. Nyamirambo gushyingura, Nyamirambo haruzuye ubanza batakiyashyingura. Se buriya harakitwa Nyamirambo. Imuganza. Isoko irimbi ry'Imuganza bashyingura buri munsi, za Busanza n'ahandi no mu ntara. Nategereza uw'Imana yamugeneye, wa musore wenda kwinginze. Njye sindabona umukobwa wiyahuye ko bamwanze. Nabako bariyahura. Ni ba majorite ni bakeya. Uwo munkunda amahoro mu gihe cyashize ngo yari umukobwa nawe. Abafite utundi tubazo. Yereka ngira inama abasore mama Nana. Yego. Niho nari nicyo narinde kuvuga. Umuntu nakwanga pe birababaje, byafekita amarangamutima yawe, sometimes ushobora kuba waramutakaje w'igihe cyawe ndetse akanakubeye. Ariko menya ngo hari ibintu Imana ikurokoye. Hari igihe wowe nguwo ubonamo ko yazaba umugore wawe, yazakubera ikindi kindi utazi. Nimba umuntu ngerekana igirira abantu bangira kubera ubukene, nsoreze ku muntu banga nyine nta n'ikintu bamuhoya kumva ashaka kwiyahuza ibiyobyabwenge n'ibiki byose, ni ukwicira akajya no mu bapfumu no gushakisha ibindi byose. Umuntu nakwanga ngo urakeneye, aguhaye igihe cyo gukora, genda ukore ufite intego, kandi ntubirware inzika. Igihe cyo kurangiza gukora nawe ufite akantu kawe, ndabizi neza Imana izaguha umugisha, uzasoza kuva mu kazi ukora bya bintu umuntu za ntege nke za umuntu yakubonagaho kugira ngo atagukunda. Nicyo wahoze uvuga kare, umukobwa guhora kuri umukene yakureba akanambara agashati kashaje kagusaziyeho akakuzenguruka, nakubenga ahubwo haguruka ukore. Oya nakore ibyo wavuze kare, ejo azaze gusaba akazi asange niwe nyiri kampani. Ntacyo reka tubishyire mu buryo bwiza tuganire, nataba ari wowe umuhaye akazi, basi nanakubona naho yaba abana na minisitiri avuga ati uriya musore byibura gushyire mu bantu b'abagabo bamuteresa, uriya musore yaranerese kabisa n'umuntu w'umugabo atanga ubuhamya bwiza. Ariko nakubona uri imbwa warishwe n'ibiyobyabwenge ngo barakwanze. Kandi rega ikindi City Hunter ntabwo bisobanuye ko niba wankunze nanjye ngomba kugukunda. Yego binamutega iminsi. Ushobora kuba wankunze ariko njyewe sindi size yawe, cyangwa se nta mutima wo kugukunda mfite, tambuka ubarize n'ahandi. Ntabwo ari ngombwa kuko usabye baguha. Yego. Ikibi nanone ni wa muntu ugushyira mu rukundo akica amarangamutima y'umuntu. Ya, akakwemera ngo aragukunda kandi akubeshya. Ariko basore banjye ngereka mbabwire, mama nana njyewe nkubeshye ngo naraye naba nkubeshye n'undi wese tuzahura. Nyine ngenda kwegeze kuduha ikiganiro tubwira ko baguteye indobo, iyo baguteye indobo ntubabara. Oya, nako nibyo navuze nyine, umuntu agutera indobo ugasa nkaho ariko ubitekerezaho nyine, turi abantu tugira emotionally. Uri nk'umusirikare bati kuki ngiye ku musirikare wese yagiye ku rugamba agatsindwa biramubabaza akibaza impamvu yatsinzwe, ariko agashima Imana ko yarokotse, ko hari ababa bapfuye. Indobo yambabaza koko nyine. Babyumve ko bagiriye inama rwose, kandi nawe uri umusore kimwe nawe kujya hariya mu nkunda amahoro, iryo jwi ricecekesha uribwire ngo nzabaho, nzaba umuntu ukomeye cyane. Nta butwari burimo, nta butwari. Reka tubwire abantu ko kwa Mama Nana Official bajya kuhakora subscribe no kuri The Blessed na comment. Murabona Mama Nana asa neza. Mama Nana hari umuntu waguhaye akantu kweri wubakiye umuryango, akomeza ase neza mubigizemo uruhare. Abifuza gutera inkuru n'ibiganiro akora rwose mumutere inkunga, ibintu bibe kiriya kandi bibe sawa. Ni karibu, ni karibu. Njyewe nitwa City Hunter. Abakobwa n'abasore mureke kubabazanya rwose, kandi buri wese agira intego ye mu buzima. Umuntu nakwanga wimutega iminsi ngo ubwanyanze ngo nta wundi azabona, hoya azabona abandi ahubwo bakuruta cyane, banakurusha kwitonda n'ubwiza. Wowe tuza, nimba kwanze muhe kongesi ubwati ntaribi, ndashima Imana ko nakunyuzeho kandi tukamenyana. Uhita ufata umwanzuro ngo uriyahura ngo uhite ubikora. Se wundi yuhaye ubumpimye. Reka twiganire ikiganiro ku musozo, abantu baze kuduha comment zabo, ibintu bize kubasawa. Reka tugushimire Mama Nana. Urakoze cyane. Amafufu n'amafaranga bigufubike. Amafaranga ariko ageze wafubike koko. Kandi ukomeze utembe itoto. Asante sana.